Murumva Radio Ijwi ry'Amerika. Turabasuhuje inshuti muteze amatwi Radio Ijwi ry'Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu mu gitondo kuri iki cyumweru hano i Washington DC. Muri kumwe nanjye Jeffrey Mutagoma. Amakuru yacu turayahera kuyo hirya no hino ku isi, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Naho guhera isa 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, leta iravuga ko imibare y'abandura ubushita bw'inkende izamuka ku rugero ruhangayikishije. Muri raporo yasohoye mu mpera z'icyumweru dushoje, Minisiteri y'Ubuzima muri Kongo iravuga ko abagera ku 15,664 bamaze kwandura iyi ndwara, mu gihe imaze guhitana 548. Kimi Shukran bakomera. Iyo raporo yumvikanisha ko abamaze guhitanywa n'icyo cyorezo ari 548. Kuri Minisiteri y'Ubuzima, ibyo birashyira abanyekongo mu kaga gakomeye cyane ko kwandura ubushita bw'inkende ari benshi. Dr. Roger Nkamba, Minisitiri w'Ubuzima muri Kongo, avuga muri iyo raporo ko ingamba zo kurwanya ubushita bw'inkende zikiri hasi cyane kubera ko abanyekongo batarabasha kwiyumvisha uburyo indwara yanduriramo. Kuri we, mu gihe atagize igikorwa vuba na bwangu, indwara ishobora guhitana abaturage benshi bitandukanye na COVID-19. Iyi raporo yumvikanisha ko ubwandu bw'ubushita bw'inkende muri Kongo burimo gukwirakwira cyane mu ntara za Maniema, Kivu ya Ruguru n'Epfo, Ituri, Kasai Central n'ahandi hose mu gihugu. Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko by'umwihariko mu ntara ya Kivu ya Ruguru, agace kazengerejwe n'intambara itera uruja n'uruza rw'abantu, nabyo bishobora gutera izamuka ry'umuvuduko w'ubwandu bw'ubushita bw'inkende bitewe n'ubwinshi bw'inkambi z'impunzi. Abahanga mu by'ubuzima muri Kongo bavuga ko kuba iki cyorezo kije mu gihe intara ya Kivu ya Ruguru ifite inkambi z'impunzi nyinshi, bishobora kuzatuma ubwandu bw'ubushita bw'inkende bwiyongera cyane muri iyi ntara kurusha izindi. Ubuyobozi bw'intara ya Kivu ya Ruguru buvuga ko kuva aho iyi ndwara yavumburiwe, abandura cyane ari abahura n'impunzi cyane. Uyu ni Madamu Prisca Luanda Kamala, umunyamabanga mukuru mu biro bya guverineri w'intara ya Kivu ya Ruguru. La présence des cas dans la ville de Goma et en Kuba mu mujyi wa Goma naha hakikije hagaragara inkambi z'impunzi nyinshi bitera kwiyongera kubwandu bw'ubushita bw'inkende. Iki ni ikibazo gikomeye cyane kuko Minisiteri y'Ubuzima nayo ikomeje gushakisha icyatuma iki cyorezo gisubira inyuma nubwo umuntu utaraboneka cyane. Ibi biteye impungenge kuko mu nkambi z'impunzi niho hahurira abantu benshi kuri iyi nshuro hano mu mujyi wa Goma kurusha ibindi bice. Icyo duhamagarira abaturage ni ukwirinda uko babishoboye, kugira isuku, bakaraba amazi meza n'isabune n'ibindi. Ibyo bizadufasha kwirinda cyane mu gihe hari ugaragayeho ubwandu, agomba kwerekeza ku kigo nderabuzima kimwegereye. Kuba mu nkambi z'impunzi ariho hagaragara kaga gakomeye cyane ko kuba mu mujyi wa Goma n'intara yose hakwirakwizwamo ubwandu bw'ubushita bw'inkende biratera icyoba abaturage. Ibibazo ni byinshi nk'uko bamwe muri bo babwijwe rya Amerika. Icyo ntinya kuri iyi ndwara ni uko isuku nke ikomeje kugaragara hano mu mujyi wa Goma. Ibyo ni ukubera ko hari impunzi nyinshi zaturutse mu bice bitandukanye, kandi ubundi indwara tutari tuyimenyereye mu zindi ndwara, twebwe nk'abaturage bidukira mu kaga cyane. Gusa wenda dufatanyije n'ubuyobozi turashobora kuyirwanya cyane twubahiriza isuku. Nibyo, nyuma yo kumva iby'iyi ndwara tubona ikomeye cyane, niyo mpamvu tugomba gushyiramo imbaraga, abayobozi bacu nabo bakadufasha bakongera imiti mu bigo nderabuzima. Ishyirahamwe ry'abaganga batagira umupaka Médecins Sans Frontières MSF rinakurikiranira hafi abarwayi b'ubushita bw'inkende mu burasirazuba bw'igihugu, ryemeza ko imibare y'ubwandu ikomeje kugenda yiyongera kuva aho iki cyorezo cyataruriwe. Ariko Madamu Natalia Torrent, umuyobozi wa MSF muri Kivu ya Ruguru, avuga ko kugeza ubu nta mibare nyakuri y'abanduye mu mujyi wa Goma bafite.
nibyo koko ubu turi gukorera mu nkambi zose zo mu mujyi wa Goma no muri Kivu ya ruguru cyane ko muri iki gihe monkeypox nayo yiyongeye kuzindi ndwara dusanzwe dufasha leta ya Kongo kuvura impunzi n'abandi baturage basanzwe dukorera no mu bindi bigo bitandukanye ariko kuri inshuro imbaraga twazishyize mu nkambi z'impunzi ntabwo imibare turayimenya neza kuko ubwandu bwiyongera umunsi ku munsi ariko mu ntara yose tumaze kubona abantu bari hagati ya 700 n'ijana dutanga imiti ku gihe kuko ibyo bizadufasha mu kurinda kwiyongera kw'iki cyorezo. Muri intara kandi MSF ni irimo gufasha leta ya Kongo kwita ku barwayi b'ubushita bw'inkende cyane aho yibanda mu nkambi z'impunzi. Madamu Natalia Torrent yumvikanishije ko kugeza ubu bagihura n'ingaruka zikomeye cyane zo kurwanya ubwandu bw'ubushita bw'inkende haba mu baturage basanzwe ndetse no mu nkambi z'impunzi. Jimmy Shukrani bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Inzego z'ubutegetsi za Uganda mu mpera z'icyumweru dusoje zasubije iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu 140 barimo abapolisi 98 bari barahungiye muri icyo gihugu ubwo inyeshyamba za M23 zagabaga igitero zikigarurira agace ka Kongo kari mu mupaka wa Ishasha. Abapolisi boherejwe banyuze ku mupaka wa Mpondwe ukiri mu maboko y'ubutegetsi bwa Kongo. Ignatius Bahizi yari ahari. Nguko uko byari bimeze muri imwe muri bisi mu gihe abashinzwe umutekano ba Kongo batahukaga bava muri Uganda hafi n'umupaka wa Ishasha aho bari bacumbikiwe. Igisirikare cya Uganda kivuga ko abanyekongo 140 bagizwe n'abapolisi 98 n'abandi 43 bo mu miryango yabo barimo abana n'abagore no munsi basubijwe mu gihugu cyabo. Banyujijwe mu nzira y'umupaka wa Mpondwe ku ruhande rwa Uganda mu karere ka Kasese. Ku ruhande rwa Kongo uwo mupaka witwa Kasindi ari naho hari umuhanda werekeza mu mujyi wa Beni. Aba bahungiye muri Uganda mu karere ka Kanungu baturutse ahantu hatandukanye muri Kongo aho bakoreraga. Hashize ibyumweru bibiri ubwo abarwanyi b'umutwe wa M23 bigaruriye iyo midugudu amaherezo bagafata umupaka wa Ishasha mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Uganda. Igisirikare cya Uganda cyasangiye video n'amafoto yerekana abapolisi n'imiryango yabo bapakira imizigo yabo muri bisi. Majoro Kichoncho Tabaro ni umuvugizi w'igisirikare mu burengerazuba bwa Uganda yasobanuriye Ijwi rya Amerika ko atari ubwa mbere abashinzwe umutekano muri Kongo bahungiye muri Uganda. This is not the first time to receive Congolese security officers on Ugandan side. We have received them. Ati ntabwo ari ubwa mbere twakiriye abashinzwe umutekano bo muri Kongo bahungiye mu gihugu cyacu. Twabakira inshuro nyinshi mbere cyane cyane hariya Gisoro harimo n'amajana y'abasirikare ba FRDC. Twagiye tubafata neza nk'uko amategeko mpuzamahanga abiteganya kandi buri gihe twabahaye inzira z'umutekano zo gutaha. Ibi biterwa n'umubano mwiza hagati ya leta ya Kongo na Uganda. This is attributed to the cordial relations the Ugandan government and the government of DRC enjoys. Mu ntangiriro z'iki cyumweru abategetsi ba Kongo baje muri Uganda kugira ngo barebe niba koko abo ari abantu babo ndetse no kumenya neza icyabateye guhunga mbere y'uko bemererwa gusubira mu rugo. Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya niba hari abo babarasabye kuguma muri Uganda n'impunzi. Majoro Tabaro yasubije icyo kibazo. They were all longing to go back to their home country. They were very, very happy. Ati bose bifuzaga gusubira mu gihugu cyabo kandi bari bishimye cyane. Abana na ba nyina bishimye cyane kubona bisi ziza kubavana muri Shasha zikabasubiza mu rugo. Nta n'umwe muri bo wagaragaje ko yifuza kuguma muri Uganda no gusaba ubuhungiro, ariko bishimiye ko Uganda yabakiriye neza ikabaha umutekano igihe bahungaga ibitero by'abarwanyi ba M23. Nyuma yo kugera kuri umupaka wa Mpondwe Kasindi, abo bapolisi n'imiryango yabo bakiriwe na Koloneli Mewonga Charles hamwe n'abandi bashinzwe umutekano muri Kongo babanje gusuzuma imbunda n'amasasu bari bahunganye. Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya icyo ubutegetsi bwa Kongo buvuga ku kibazo cy'umutekano muke mu gihugu cyabo ntibagira icyo badutangariza.
yewe nabo bashinzwe umutekano bari barahungiye muri Uganda nibemeye kuvugana n'abanyamakuru. Ignatius Bahizi, Ijwi rya Amerika, Uganda. Mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Tugize umwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Amore imana abe kuri mwese mukomeje kurikira gahunda zose za radio Ijwi rya Amerika yumvikanira ku burongo w'104.3 FM. By'umwihariko rero tukaba tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukanagizwe n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Nje muri kumva kuri micro gikaremera Patrick Mahaikaz. Akenshi usanga umugore utwite abwirwa ko atagomba gufata imiti igihe cyose atayandikiwe na muganga. Nibyo koko kandi hari imiti ishobora guhungabanya umwana uri mu nda cyangwa se ikaba yabangamira umubyeyi utwite dore ko ubuzima bwe buba butandukanye n'ubw'abandi. Nubwo bimeze gutyo nyamara nibibuza ko hari imiti imwe n'imwe cyane cyane iya gakondo cyangwa se iyo twakita iya Kinyarwanda ababyeyi batwite bageze mu gihe cyo kubyara banywa bitagombera urupapuro rwa muganga. Ibi nibyo bamwe bakunze kwita gutegura inda cyangwa se imyumvire yo kuzingura inda. Ese abahanga n'inzobere mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana bavuga iki kuri imyumvire yo kuzingura inda ndetse n'imiti ikoreshwa muri iki gikorwa? Ababyeyi bamwe na bamwe batwite bajya bakeka ko bashobora kubyara batinze ugiranyije n'igihe cyateganyijwe bakeka ko baba barazinzwe bityo bakitabaza imiti ya gakondo ngo ibafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda cyangwa se ibyo bakunze kwita gutegura inda. Imyumvire yo kuzingura inda ireze cyane mu baturage usanga umugore utwite cyangwa se usanga umugore uri hafi kubyara cyangwa se uw'igihe gisanzwe umubyeyi abyariraho ubwo ni ukuvuga amezi 9 cyararenze agirwa inama n'abandi babyeyi babyaye kuzajya gutegura inda cyangwa se kwizinguza kubavuzi gakondo kuko baba bakeka ko barozwe. Abahanga mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana basaba umubyeyi utwite gusobanuza neza ibyo agiye gufata kandi umuntu wo kwizera utanga izo mpanuro ari muganga wenyine. Ese abaturage bavuga iki kuri imyumvire cyangwa se kuri umuco wo kuzingura inda? Abahanga cyangwa se inzobere mu by'ubuvuzi bw'umubyeyi ndetse n'umwana bo baba babivugaho iki? Munyemerere nakire mugenzi wanjye Nkurunze Pacifique atugezeho byinshi kuri ingingo. Gutegura inda ni umuco uzwi mu Kinyarwanda aho ababikora biyambaza abaganga gakondo bakabaha imiti yo kwisiga cyangwa kunywa ngo bafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda. Iba ababikora bakeka ko baba bararozwe ngo ntibazabyarira igihe. Ese abaturage bavuga iki kuri uyu muco? Mikoro z'ikiganiro ejo nahatuzerekeje. Turi mu kiganiro ejo aho turi mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo. Turi muri centre ya Kisaro kwifuje kugana n'abaturage batandukanye bari kuva muri risoko ryo mu Kisaro ndetse n'abakiririmo aho turi kugaruka kubigendanye n'umuco wo gutegura inda hari n'abawita umuco wo kubagura. Ibyo byose tugiye kubyuma mu kiganiro tugiye kugirana n'abaturage bari muri centre ya Kisaro. Reka duhere kuri uyu mubyeyi atangira tubwira ese umuco wo gutegura inda ni umuco wumva gute? Reka yera nkwereke ubwo nsige myumva sahize gutegura inda ngo niko mubivuga hari naho mwebwe muvuga ngo iki no kubagura? Kubagura kubagura aba bashatse kuvuga iki? Nuko gira ngo ugendere mukuri ubone uwo mwana umwana utwita agashobora kuzavuka. None harenze iminsi 3 na muganga ntiyakubaga. Iyo urenze iminsi 3 nta muganga amira kukubaga na rimwe bibaho nabo bicara bagategereza umwana yasaha muri ya minsi 2 barakubwira bati mbese wite hanga uri gukora iki? Bivuze ko se nabaganga babagira inama yo kwikata ahantu mu gufata uwo muti ahubwo cece ko muganga yarapfuye nimba barabonye undi ntago mbizi. Umuganga yarambyaye wa Kinyarwanda hani byumba nukuri na njewe ndakubwira ibyo nzi nagiye ari kuwa kane mbona uruhinja ku cyumweru saa 3 ari uko nagiyeyo iyo ntageze ubwo ari bumubone. Umuco wo gutegura inda uhumva gute? Njye uko numbyumva cyaretse kujya kwa muganga nawe bira imiti yagihanga giye nango njye mbyemera njye ngo numve bindi mu maraso yakareka. Ubu umugore wawe ntabwo yagiyeyo yakareka asha ntabwo yagiye kwifata ariko simbimenye. Ntubimenye ariko so ubyumva ute kuba umugore wawe yajyayo mbere yuko ajya kubyara? Naze wamubuza kujya yabishatse ko wamubuza kujya yabishatse ariko njye nango nigeze nabye nigeze cyo kumushakira. Mama wigeze ujyayo?
ntago nagiye. Kubera iki? Kuko nizera Imana yo mu ijuru yonyine, ubyumva ndabyumva. Ubyumva ute noneho wowe uwo muco wumva ute? Njyewe nkumva numva atari byo njye ntabijyamo. Kubera iki? Reka reka imiti ya Kinyarwanda niya Kinyarwanda nyine. Nyine kubera ngomba kujya kwa muganga nkizera Imana ko irankiza, bya Kinyarwanda n'ibya Kinyarwanda ntago binjyamo. Ufite abana bangahe? Abo bana bose nta na hamwe wigeze bakubwira ati nyamara nigeze nje byagendaga bite nyine nge natwaraga inda nkategereza ko nzabyara igihe cyagera nkajya kwa muganga nkabyara. Umuco wo gutegura inda ubumva ute? Bibaho kera wagiye kwa muganga noneho bakanya kubwira bati yewe batiranira nyimanze ujye ku muvuzi wa gihanga ukabanza ukagerayo ubwo wagerayo bakagukorera ibyo bakora umubyeyi agakira. Abantu nzi kwa muganga byaranagiranye ariko kongera ugasubira kwa muganga iyo amaze gukira bateguraga nyine bavuga bati inda yazinzwe barebe yuko yazaguka noneho bikagenda neza. Komera nawe ngwino tuganire nta kibazo bikaba byagenda neza. Ubanza no kujyayo kwa muganga bakavuga bati ntitwagushobora banze ujye mu giturage abandi baguteguriye. None ubu biracyakorwa? Ubu yibinyenye bajyayo mukiturage. Mugabo ngiye nitwa Nkuru Nziza Pacifique. Iki ni kiganiro ejo gitambuka ku ijwi rya Amerika. Turi kuganira ku muco wo gutegura inda. Umuco wo gutegura inda wo wumva ute? Umuco wo gutegura inda kuva na kera byabagaho bavuga ngo inda baziteze, ariko noneho igihe ukagenda ukajya ku muvuzi noneho akagutegura, yamara ho gutegura ukabura byaye kandi ubundi byari byarananiranye. Niyo wajya kwa muganga inda bayiteze ntago ntagushobora gupfa kubyara, niho hari igihe havamo n'impanuka ukaba wanapfa, cyangwa se nk'umuganga yaba abiza akakohereza akajya ivuga ati genda umanze uce mu Kinyarwanda ugaruke. Ibyo ni ibisanzwe basanzwe babikora? Yewe barabikora, rwose. Niyo utwite uragenda ukajya kwa muganga bakagupima, bamara kugupima wowe ukikurikirana ugaca hasi kugira ngo bataba barakwangije nyine. Bivuze yuko ari ibintu bizwi? Birazwi, birazwi. Gutegura inda birazwi. Ni byiza gutegura inda ahantu bibera byiza, ni uko ushobora kugenda barakuzinze ukajya kwa muganga, wajya kwa muganga ugasanga uhakuriyemo impanuka. Ibyiza ni ugukurikirana abaganga, warangiza ugaca no mu Kinyarwanda bakagutegura. Wowe witwa niko nakwiye kwitwa Nkuru Nziza Pacifique? Njye banyita Ntakibera Umwanzi Juvenal. Turi kuganira ku muco wo gutegura inda. Numva ari mwiza kuko uramutse utwaye inda ntubone nk'uwo muti ntabwo ushobora kubyara neza, cyangwa ukahasiga nk'ubuzima, cyangwa umwana ukaba utamubona ari muzima. Iyi ni ibintu byiza. Kubera iki se? Nanjye uwo muco navutse nkusangaho, ariko kera nkaba nari nkunda kumva ugasanga nk'abantu wenda babyaye nk'abana b'imuga cyangwa se b'ibiragi cyangwa batameze neza, ariko bakavuga ngo iyo umuntu abonye uwo muti ngo bigira icyo bimara nko ku mubyeyi cyangwa se ku mwana. Niyo mpamvu nawe wavuze uti hato ntaziburira umwana. Rwose uwo byagenze bite mu mezi wagiyeyo ryari? Njyewe nagiyeyo yafite amezi arindwi, n'ubundi abantu bakuru bakajya banyigira bakabimbwira bakampereza umuti wo kwisiga no kunywendukanwa gakeya ntumwe mwinshi. Byaramfashije, nta kibazo nagize kandi umwana nta kibazo yagize. Dr Anicet Nzabonimpa, impuguke mu buzima bw'imyororokere, avuga ko mu rwego rw'ubuzima batemera ko umugore utwite akoresha imiti ya Kinyarwanda yivuza, ahubwo babagira inama kujya kwa muganga mu gihe cyose bagize ikibazo. Ubundi buriya ku mugore utwite agomba kwigengesera ibintu byinshi cyane, uretse n'ibyarya cyangwa se n'imitabwa no kwa muganga, n'ibindi byose ubundi yinjiza mu mubiri agomba kubyitondera kuko bishobora kwangiza ubuzima bw'umwana atwite ndetse bikaba byakwangiza n'umwana we. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti iriya miti ya Kinyarwanda babwira abantu ngo bafate amabumba, ibyatsi se, ubundi birabujijwe, tibinemewe, kuko burabyenge byangiza ubuzima bw'umwana. Muzi ko umwana uri mu nda aba ari urusoro rukiri ruto ruri kwirema, ndetse ruba rugomba kurindwa ibintu byinshi cyane. Noneho cyane cyane n'uburyo ibintu twinjiza mu kanwa mu mubiri wacu, byayo byo turya cyangwa imiti tufata, nubwo bitugira akamaro bikadutunga cyangwa iyo miti ikatuvura indwara, ariko burya hari n'uburozi buba wenda bwinjira mu mubiri. Ni nacyo gituma ko wenda hari nk'ingingo zimwe na zimwe nk'umwijima ziba zishinzwe gutoranywa mu byo umuntu yariye, ibi byubaka umubiri, ibirinda indwara, ibitera imbaraga birimo umubiri ukabigumana, ariko ibisigazwa bisigaye by'imyanda nakwita nk'uburozi
bikajya ku ruhande abyo bizaba mu myanda wenda dusohora hanze ibi rero bishatse kuvuga ko ntabwo ari byiza ko umugore utwite yafata umuti adahawe na muganga wabyigiye ngo ajye kwa muganga ari aho ufatira cyangwa se ngo anywe n'ibindi byatsi cyangwa ibibumba cyangwa ikindi kindi ahawe n'abantu bo wenda bo mu muryango cyangwa abavuzi wenda gakondo kuko ibi byose rwose ntabwo ari byo byangiza ubuzima mu gihe wumva utwite ihutire kugera kwa muganga kugira ngo bakugire inama ndetse bagushyireho na gahunda yo kujya bagukurikirana buri kwezi nk'uko byateganyijwe uku guhangayika ko ababyeyi batwite bafite impungenge z'uko batazabyarira igihe abaganga bavuga ko bigira ingaruka zitandukanye zirimo no kubura amahoro ibi bikaba byaba intandaro yo gukuramo inda cyangwa kubyara igihe kitageze mu mwaka wa 2020 ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubuzima RBC cyatangaje ko byibura 10% by'abana babyarwa buri mwaka baba bavutse batagejeje igihe kandi ko kwa muganga bakira buri mwaka bagera ku 2000 bazanwa kuvuzwa indwara ziturutse kuri icyo kibazo nkuru nziza Pacific kubw'ikiganiro ejo Aha ngai nguko rero dushimiye abaturage mu murenge wa Kisaro mu kare ka Rurindo batubwiye ko babyumva ku muco wo gutegura inda bamwe bati umuco wo gutegura inda ni mwiza abandi bati iriya miti yagihanga nitwayikoresha naka na gato Dushimiye cyane kandi na Dr. Anisette Nzabonima impuguke mu buzima bw'imyororokere watubwiye ko mu rwego rw'ubuvuzi batemera umugore utwite ukoresha imiti ya Kinyarwanda ahubwo bagirwa inama yo kujya kwa muganga mu gihe cyose umugore utwite agize ikibazo. Tunashimiye kandi mugenzi wacu Nkuru za Pacifica duteguriye igihuru ku buryo burambuye. Bakunzi bacu rero mutubwire se mwe muvuga iki kuri imyumvire yo gutegura inda cyangwa se ibyo bamwe bita kuzingura inda mutwandikire munyuze kuri imeli yacu arizo 7 7 8 5 14 11 cyangwa se kuri 7 7 20 2 0 2 32 ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose no kwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi dusangize igitekerezo cyawe Kana Rufrida afite umugambi mubisha wo kugirira naba banyagatako abashinja kunyereza ubwato bw'ibicuruzwa bye ariko bisangwa mubuza kugira uwo agirira nabi ndetse amwizeza kazamufasha kubikurikirana yaba yarabyemeye sera nimukurikira umukino ariko ko mbona wabuze amajyana amazi ahabaye iki ndekanamo umutwe wanjye wuzuye ibintu byinshi n'ipisi tasimbo aha nibiki se ntabwo ujya kukazi cy'ubundi Bajyese wa muntu amaso uri hariya none ntankura niyo ko aguhora iki ankora iki se wagabo buri byo wapfa ahubwo se anamari ndakumva nta kuntu wambariza dorokasi niba yarahembwe basakanguriza yarahembwe ariko yarahembwe nyine none se ko mbona ifaranga yari ryamye hadashaka no kungura agatabi na kamwe ahubwo arakwepa kwepa gusa ngo ahana mubaze uko yashyize mu menyo ya Damasi niwe nawe yagushyize mu menyo ya Damasi Vaye. Wese kumuhoza kunkeke bikaba byaratumye ntakariza ikizere. Yumva ko nange narinze umugambi wanyu. Ubundi se ni? Ubwo yasubiye mu kazi nyina we yaramaze iminsi. Sinumva se ngo iyo ngiye abantu bakora yo barabahemba bakanabishyura aho kuba. Mbabara rwose mugore nashatse umugamira ngo rise. Mumbwire irengagize ibyabaye. Uti nzakwishyura mwana wa. Wishinyagura. Ingeso mbi z'abagabo wose zizatuma umwana wanjye abona akazi. Ushatse kuvuga iki? Oyamvuganira namwe. Ubwo ari wowe ugiye gutangira kwikubira umwana wenyine ngo nuko asigaye akora kandi twaramubyaranye. Ndakakubura da. Doruko asi ntagikura. Yabaye kigera mu kazi atarana gatangira. Ahura nibizazane kuburyo ntabonaho mera ndivuga rwose. Iki? Ubwo wabona yaragiye bimwe byegeranye ndabizi agatangira kubaza ibibazo byinshi sose yakayimena n'inshi. Ubonye niyo bibyo byibura kazi rubwenge bwe ataziza ubwenge buke bw'abakoresha. Iki? Kenze bite yageze yo nyine nuko akabaye umukoresha we atangira kumukubaganira niko gukata arigarukira anamara uvuga n'ukuri cyangwa uranyinisha mubeshe iki ariko agenda nkuru nziza uranze ubaye inganzwa n'impamo ya mu nuko bo ntazibera mu rugo rwanje nkawe ndi umwinjira koko niko namara ucyuje bintu atabimbiye umubabare nta kandi gasuzugura yakoranye yaraje nange ubwanjye abanza gutinya kubimbwira ubwo nawe wabona yarabuza habihera abantu we urugo ni ibihombo gusa umuntu agira ikibazo akabura n'umugoboka koko mubaba abantu nanise ni koko umuntu arifata akivana mu kazi atarana hembwa n'umushahara wa mbere ngo bamukubagane
harubwo bamwishe se mana nyagasa sha anamari nubana ndugarutse mimpyisi zampe uti kinkuru nzi oya se kandi wakagira imana warutase ukajyaye ni ubuze imyaka tumaranye wasiga koko umugabo atari ruguhu byavugaho mu muryango no muri rubanda ko byaba ari gisebo ni ari gisebo kirenze gushaka nawe nkagire kono kubyana nawe kiwe data we ngero bonahabu mugabo nkunda wati inkoni zamba ntunte ngenye yibibuka amagambo meza wambwira gukindambagiza ubibuka uko wambyiniraga amazi ugaruke tebe uko twagarura umunezero twahoranye ni naho mbye burya sa nakaje gushaka sahani muri ibazo bya oya nukuri mbabarira ndamase iko nambo nawe Nito zoe umunzi Ayarimi tanya karisi Nungu kwa genafu Meza hile Shani pozi Shani Kuna wanga mwini isi Mili kukabu Mba nanti Ngabi Mba wanga pakui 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 Nito zoe achu nga yu Mba wanga pakui Mba wanga pakui Mba Mukomeze mugire ndashe. Eh murasoreza kuri ya ngongomani igera ahantu hakazamo gushaya. Eh mira kura kabisa. Eh kwebwe turategura. Cyababwire abantu benshi bahindiye debate. Mani hano mwakoze umutima n'abisa. Ini dawa kabisa. Aho bese pati. Tutatubwiye amategeko y'igihe debate. Uziko ari byo. Ah, bet vite uragira tuzase wewe. Amusura kashiga. Gira vuba. Wapi chance natuma muse wono. Tugire re. Nyine ntarenze mwana. Cyambe nuko inkingo tuzajya himaka. Watugomba kumanza kwikora ubushaka cyane. Icyo nabyo. Ntaro tara bikoze mane. Byoroshye cyane. Ntaro tara bikoze. Cyane. Okay. Nibicyo twese twacyubahirije. Isawa wan. Iwan. Biro tugomba guhana ijambo ntituvugiranemo nyine. Nyine byacu. Munakareka mugenzi wakabanza akarangiza kuvuga kandi mu gihe agiye kumusubiza numve ko igitekerezo cyari cyo cy'ingenzi kurusha ibindi ngo bituma atangira kumubwira nabi aho kuvuga ku bindi bintu twateguye mbese nyine buri wese akubaha ibyo mugenzi we ari kuvuga ntitukigize banyanda bi ubwo zahabu ukunda kumvuga murabe wumva usikiye be kabisa ahubwo ukunda kumwanga umunyagatako birakuna birakuna kabisa igisa kwiri ngahumva kandi murasangiye tingi basasa subira mu myitozo mwana ubundi muvemo natwe dukora imyitozo yacu ewa cyane iboneje dutanze Bikomeye cyane. Eza, nizere ko amaze gutumira directeur. Bikomeye cyane. Sawa. Kumangana. Uje mana here nkumanga n'ukuvuga ko utanyumva koko. Akose. Nsubu ngege na here nkubwira ko utagomba kugikomangana ikinyaho furagishe ntago nyumva. Ntago ujye unyumva re. Ahubwo se mukapa ko ako ni kagahene wazitibanje se gakiraho wahora niki ko nakazanye ngahita mererwa nabi nkabura uko nshaka umuntu wo kukabaga ngo nkokereza abakire cyabaha data we ndonje ugiye mu runzi ugiye ukase nyine I'm going to go to the house. Niwe nagira muri isi ya rurimo. None se bite? Ari kwajongera wo kuza ushaka kwihutira gukora ibyo tutavuganye.
amafaranga ya Damas. Ntagurangije kuyamwishyura se? Oya. Habe nurume ya namuhaye. Ubu none amereye nabe. Ngo ni mwishyure cyangwa bibe nabe. Ibaze none musinkijya no mukazi. Sinkigera ni iwanje. Sinkijya no mutubare two mu dusante. Hose nsanga yantanga tanze ngo ni mwishyure. Hose nzabaho nte koko. Yewe, urakomerewe byo. Ariko se ubundi nkuru nzi. Ugiye kuyamasa mwiza wanje. Oya. Aho kivu n'umwanzi. Utiki? Mutanga umuhitani wanyu. Ngo umuntu azajya byakuzengereza atyo wajya gutamira atinyi. Inshuti muduteza yombi mu masegonda make turaba tugeze ku isaha 12 umwanya w'ikiganiro dusangira ijambo tubagezaho buri cyumweru. Ndabashimiye ko mwabanye natwe kuri mikro nkari.